ahitamo se ngo navoka turarya ibi n'ibi. Yesu umwana we wasanga yinywera inshyushyu gusa. Yes. Navukiye mu kiraro cy'inka cya Yesu, ntariko yaraducanze. Yavukiye mu cyaha cy'inka anywa inshyushyu, umwuka bwe kandi ahita ahindura amazi divayi. Buriya kandi ubundi ikintu yari gukora bitewe n'ahantu yavukiye, ubundi yari gufataho amazi akayongera yawurute. Yawurute aha yari yorobetse rwose. Aha nayo yageze ngo yasaye yatumye ko mu konyine na ubundi Yesu yari kuzakora ari mu konyine. Yesu ubundi yari uwo mu mutara. Ubundi ni uko ab'i Kigali dushyuha, ubundi Yesu yari kuba ari uwo mu mutara. Abanyatigali barantangaza babishyushyemo kandi nabo mutarabituje.